ngo ninde habwo uyu mutesi neri no ushuka abagore ni wubashuka rebera aho abantu batarebera rero ni mu rugo ni mu rugi wawe ni ku mugabo wa mbere wakunaniye ku mugabo wa kabiri akakunana ukagira kwa gatatu bikagira ngo ugiye kwiyambura ngo impeta ngo y'ikinyoma tuzaje muri bijuteri atwereke impeta y'ikinyoma niyukuri nabimanura kabinyereka njyewe nzavuga na amen bari n'abategarugori batatinyuka gukora sanga buri umuntu umugoroza kuri kamera gakunguta niki byose harya ngo bamwe ngo ni nibifaro yeah mugore abaye igifaro mu ruhame buri uyo mugore yakumerera nabi mu rugo bwa zaba ari iki azaba ari iki azaba ari katibusha abantu umuntu abigicamuka gacamuka none neza kaniyerekana neza neza akaba umuntu ngere kangubwira mama sharire ndumva nkubwira ntago umva nkubwi ntago tuziranye niturasangira nta nubwo dusengana njyewe naratse gusobanura niba umuntu yakugira inama yo kubaka ukubaka we yarananiwe kubaka naga ibyo bintu bikunda umuntu wubatse yes reka nizere ko gahunda zimeze fresh nizere ko muri amahoro nta kibazo na kimwe gihari natwe turakomeye turashima uwiteka ni Baraka TV nge ndi Albanian saba Chris screen izanyu murabona umusore tugiye kuganira niba kiri umusore ariko menya kiri umusore araza kutubwira reka tumuhe ikaze kuri Baraka TV murakoze cyane kutwakira kuri Baraka TV turishimye ndi umugabo ugwami bya Kristo Yesu kandi kwiranga umuntu yabahanditse kuri umugabo turi abagabo rero twe tuba turi abantu babagabo yego handi biracamo nta kibazo urashima imana n'abantu bake ndashima imana n'abantu bake impamvu mvuga abantu bake buri umuntu waguhamagaye umuntu wakusuhuje umuntu wakubwiye ntibimeze bite umuntu ubwo ugomba kumushimira habanze imana ubundi ugashimira abantu umuco gushimira niwo muco njye nkunda kugira iyo umuntu yakoze cyose nkunda gushima kuko aba yabikoresheje n'umutima n'imbaraga n'ibitekerezo umuntu aba ari uwawe burya niyo mpamvu umuntu agomba gushimira imana n'abo bantu bamufashije kuyishima akabashimira yego tangirana n'amazina yanyu kugira ngo Baraka Moses prophet ni umukozi w'imana cyangwa ndi umwana w'imana impamvu mvuga umukozi nuko abantu aribyo bazi ariko nahitamo kuba umwana kuruta umukozi kuko abakozi bakora ibyo bashaka ariko umwana amaherezo abazataha kwase murakoze cyane umwana wundi yakabaye ugengwa na se cyangwa n'ababyeyi muri rusange cyane akanumvira amahame ya se ndetse iyo utemye nkuko satatemagura itema rero ubugomba kugenda nkaso kuko Yesu yaravuze ngo umbonye ababonye data kandi unyumvira abayumviye data rero umwana mu rugo ubundi abari ku kigero kimwe abatekereza ibitekerezo giye kumera nk'ibyase kuko yaturemye natwe tubutumana duto mu itangiriro kwavuga ngo namwe muri imana ntoya rero iyo abantu bakira abakozi umukozi burawo wamwirukana ariko umwana wawe ntacyo nakora ngo umwirukane yego cyane cyabara kumwihunza gato ariko igihe kinunza zira imbabazi z'umubyeyi zira imbabazi z'umubyeyi kandi umwana ikintu cyose umwana yakora cyose yakora ntabwo umubyeyi wakwanga umwana ntago bibaho ariko umukozi bamwirukankaho uba nkubwira abandi subire wavuye nyirari nyamimata gasubirayo ego ariko umwana nta kintu wakora ngo umwange igihe cyose umubyeyi agirira impuhwe kumva baba yakumva umwana niyo mpamvu biravuga ngo nugaruka nzakugarukira yego dukwiye kuba abana kugira ngo tugire uburenganzira abakozi badafite mu rugo rwa kwa data kuko umukozi hari ibyo atemerewe gukora yego nasi umukozi wa mushyaka cyangwa cy'ubutaka ariko umwana murakoze mwese ni umugisha hano kuri Baraka TV kukwakira wimve mikaze waje n'ahantu mwitiranwa urakoze cyane iyi ni Baraka TV nayo yitwa Baraka n'ibintu bye rero byaye byahuriranye Imana ishimwe kandi nabonye nubwa mbere nkora n'umunyamakuru ikiganira seka buriya tuba dufite ama stress menshi abantu bintu byizi ariko ubu ndishimye abantu badukurikirana bazaguha kandi buriya umuntu yasetse sawa nishimye iyo ndabikunda bayavuga ngo biraruhura ariko ari igihe bari kuteye arye mbikaruma bikanga oya buriya birado wowe ni byiza bikongerera n'igihe hari uturema ngingo buri kurema muri wowe twiza twishi tuba duhari buri umuntu uhora baba yafunze isura agize ate n'iki byose wapi niyo mpamvu natwe rero uwo mwuka ni mwiza uzaho twanduza ari imyuka yandura
ariko buri umuntu useka ndakwihaho nk'urugero narakaye nanjye biba bibipe nsha wowe umuntu wabo wakurakaje ikagira ho rakari ibintu zitanu uko nakubonye umuntu aba ari cyoye ndakaza bikanga kandi nanjye buriya kugende ngere kuri levo yo kurakara nyine biba byanze wowe umuntu ashaka kurakaza waseka akarakara cyane eh buriya guseka ni umuti utuma wo gubwa neza ukababaza nabanzi bawe cyane buryo ukomeza guseka ufiwe shinza menyo useka tu biramurya rwose jeje mbona bwabanabwani umuntu utazampostinga sinzamupostinga umuntu uzamvuga neza nzamuvuga neza uzamvuga nabi kuko ndi umuntu nanye nzamuvuga nabi uzansura nzamusura uzasengera nanye nzamusengera rero umuntu wanyishize mu mutwe ubwo nanye mba ngomba kubikora nge ngomba kuruhuka kuri isi ko nge ndi ku isi ijambo ry'Imana ijisho riho rw'irindi none ijisho riho rw'irindi urumva ugufashije uzamufashe ukuvuganiye uzamuvuganire kwangu uzamwangura nuka ubwo ngubwo nanjye ubwo numwanzi wanjye nzi ndagukunda kandi unyanga gute ndakwihorera nanjye kuko dukunda abanzi bacu ibyo ngibyo iryo ni ijambo ry'Imana ni bibiliya ariko mateko andi mateko 300 tarenga 300 Imana yahaye Mose yaravuze ngo ijisho riho rwirinde yego murakoze muza nyuma yo murimo bivuga butumwe uragenda neza muri rusange uragenda neza kuko Yesu yaravuze ngo mugende mubwirize ubutumwa bwiza bazemera bose muzaba batize ubundi akazi dufite ntagara ko kwicara mu madini n'amatorero duyoboye nayo nayo tukubwirizamo nayo dushombye nayo kugenda mu mahanga bwiza bwa Yesu Kristo uvuga butumwa no mu biryogo ne mu mahanga iyo uve ikimisaga rugiye mu biryogo bari mu mahanga ubutumwa bwiza yego mu mahanga niyo misiyo ntago misiyo ariyo kurepetera kuri kurari ngo tugire ibintu bimwe mwitorero ya misiyo niyo kugenda none abantu baricaye ngo bano ngo nibaze kandi Yesu aravuze ngo nimugende ariko kubereka abapasitori bamagara ngo nimuzaze murebe kandi Yesu aravuze ngo nimugende ngo kandi uzakambariza abantu yego tugomba kugenda murakoze yego hanyuma Ramos icyatumye ngutumira kuri kamera za Baraka TV ugashize nakoze inkuru nagiye nakira commentaire z'abantu benshi batandukanye bambwiye neza hari abanutse hari n'abanutse n'abasobanura impamvu bakansaba imbabazi ubonye rero nasoye ikiganiro urambwira uti biriya ntago bikwiye umukozi w'Imana by'umwihariko w'umugore reka ntangire nkubaza ahubwo kubera ko social media nagiye mbona ibintu birimo kuba cyane cyane ku bakozi b'Imana b'abamama washaka umugore uvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo mbo njyewe nkanjye ntabwo namushaka impamvu ni njyewe kuko ntabwo ari abamama bose abagore bose babavuga butumwa harimo abagore beza babana beza bafite imbaraga ariko tukageramo n'abandi batukishije izina rya babandi bakomeye none ze abastari bangahe ugasanga umuntu ngo ni Esther ngo ninde ngo ni Mutesi ngo ninde habwo uyu Mutesi manza ari no ushuka abagore ni wubashuka none ze urambwira ngo umuntu ngo niwe bigiraho niwe bigira umuntu yigisha ikintu yashoboye ntabwo yigisha ikintu atashoboye ntushobora kugira umuntu inama wo tarayigira ubumeze w'umuntu ujya kurwana na Goliath kandi utarica n'umuserebanyi urumva ugomba kubanza ukica idubu n'intare abantu batarebera aho abantu batarebera rero ni mu rugo ni mu rugo iwawe ni ku mugabo wa mbere wakunaniye ku mugabo wa kabiri akakunaniye ukagira ku wa gatatu bikagira ngo ugiye kwiyambura ngo impeta ngo y'ikinyoma tuzajya muri bijuteri atwereka impeta y'ikinyoma n'iy'ukuri nabimanura kabinyereka njyewe nzavuga na amen nzaba ntuje nge nivugira iby'umuntu yavuze urabyumva ntabwo rero hano abantu b'abagore reka nkubwire aba mama n'aba mama baratubyaye bafite imbaraga n'abana beza ariko mu muco nyarwanda hari ibintu by'abari n'abategarugori batatinyuka gukora sanga buriye umuntu umugore uza kuri kamera agakunguta n'iki byose harya ngo bamwe ngo ni n'ibifaro mugore abaye igifaro mu ruhame buri uyu mugore yakumerera nabi mu rugo bwazaba ari iki azaba ari iki azaba ari katibusha akumerera nabi cyane faro cyangwa umuntu ngo agira amagambo meza ngo avuga neza ngo afashe abantu inzoka mu inzoka muri Edeni ni iki yakoze yitwaje ururimi rwiza cyane
vuga neza abanza kugira vinama turabona umugabo wawe urabona nawe urabona nawe zana ngo magambo ngo yubwe amagambo yubwenge ubwenge umuvuzi utabasha kwivura niko mumubwiriza atubwira uwo ni muvuzi nyabake urabanza ukivura ukamurukavura abandi urabanza ukikiza ukabona gakiza abandi urabanza wowe ukiyubaka ukabona ukubaka abandi ntago ushobora kuzamura fondation ya Moses cyangwa ya Juste wowe yarakunaniye wabubesha wowe uburumubeshi mubi cyane yego numva rero njewe aba ari abahester nabandi grashef 10 wa ni Mutesi ngo sinzi ibyo bamwigira ibiganiro ngenda numva ni byiza kwigira mu muntu ibintu niba tujya kujya twiga n'ibintu bitari byiza kugira ngo natwe bitubere ibibazo simbizi Ntibisagutse kumpamagara nyirizina ukibona kirya kigamo cya Esther. None zishyize hanze. None sinamufashe. None se umugabo niba kuvuze uza kuvuga iki? Iburiya mu muco iyurugo hari umwe mubi. Wowe ukaba mwiza. Ubundi mu rugo ntago impanga bibiri bijya mu nkono. Haboneka mikiyoboye ikindi cya chef cyangwa cya chef 10. Rero umugabo yaraje avuye ko yafashe umugabo umugore we kuri video kwa Uhisuza wirukanga cyane ukizema botini uje kudefanda icyo kintu. Ariye reka abagore ko bavuga ngo kwisobanura ngo ntago ngo bajya bisobanura. None iyo uje kwisobanura tuzatura bifata nk'iki twe twavuze byo twa. Hano harimo ikibazo gikomeye cyane. Ejo nabanye ikiganiro ngo Rutayisire ngo umugabo yaravuze ngo yagiye kwa Rutayisire ngo Rutayisire na Pasteur Désiré ngo baramutumiye ngo kugira ngo yicarane nabo ngo ari inama yivuga butumwa ngo bari ngo yo gushinga cano. Rutayisire ntiyakugira inama yo gushinga cano. Rutayisire yagusengera Rutayisire izo nama ntabwo azigira. Rutayisire agira inama zo kwita ku muryango wawe wasenyutse niyabeshya icyo. Rutayisire yakugira inama yuko umurimo w'Imana wagira gute wakorwa uko wabwiriza uko wakwitwara n'uko uri umubyeyi zibyo. Rutayisire niba ageze ku rwego yagira abantu gushinga cano ntabwo ari Rutayisire naba nzo mu Rwanda kereka niba ari mu Burundi byashoboka. Ni ku mugabo yabivugaga nyine ko umugore yamubeshyaga ko ariko umugabo yaje guhamagara Pasteur Désiré Désiré naramubwira ati mudamu simuza aramubwira ati ese ko yakoreye ku kinyamakuru cyawe uti njye mfite abakozi ashobora kuza kuhakorera ariko njye simubone ibyo ni ibintu bisanzwe cyane kuko njyewe ntago mba mari buri gihe ariko mfite abakozi hanyuma rero ukimara kubona iriya nkuru Esther usanzwe umuzi Esther ndumva naramubonyeho nkarimwe ahantu mu kiganiro ndumva ntago muzi cyane ariko ubumaze kumumenya kubera ibiganiro buri umenya umuntu buri iyo umuntu yivuze uramumenya nuko yaje gusobanura buriya abamama buriya avuga ngo kwitonda bihosha uburakari sibyo erangaje yavuze mu kiganiro na Sawundi n'iki byose ubona mu rugo harimo akantu narabyiboneye ubona harimo akantu burarangaje ikwereka umuntu uwo ari we noneho twebwe nk'abagabo dushobora kunanirana ariko umumama utagera urugo rw'igihugu agategera urugo umugabo we hari ukuntu yakabaye yitwara yego ushobora guhamya mbo n'umugabo yarabivuze nk'uko yabitubwiye wenda ashobora kuba yarabibonye ari kumubeshyera se kuko buri wese yigira mwiza hari umugabo ukora muri ribu twageze kuganira arambwira ati umugore n'umugabo ati ushobora kubafata banaryama yako kanya bamara kurekurana bambaye bakakubwira ati ntabyo twakoze nuvuga ngo hano hari hajemo kwitana ba mwana ari kurebye uyu mugabo yaba yararenganye umugore ufata video call akiyerekana igitsina byaruta ukajya gusambana ariko ntiwiyerekane kuko ntubuzi ayo mafoto ari gutrendinga ahaganahe azajyahe ese umuntu hari umumamumwe nawo wigeze kubikora utyo umugabo aramubwira ngo ndi butampaye amafaranga izi miliyoni 10 ngenda gushyira manza ndakujyana no kuri seni ibinyamakuru byo ku rwego rw'isahani nduvuga ngo umwari n'umutegarugori ntabwo yakabaye yifata ubwambure bwe ngo abujyane cyangwa se abwereke umuntu w'umugabo
urumva ahubwa amaburakirizo wajya kuryamana nawe mbye mbivuze nkanje kuko ayo mafoto uri kwifotora ejo bizakugora n'umwana uzabyara bizamugira impact n'umwuzukuru ntibizasiba abana bajye bakora ibiganiro bazi uko ibiganiro bakora hano bitazasibwa nibinasibwa harabazabifite copy tujye twitonda tujye twitonda kuko bira bintu nago nabishyigikiye na ubundi abundi abantu bababyeyi umubyeyi uhekera urwanda umubyeyi uhekera igihugu umubyeyi uhekera umuryango ntabwo yakaba yaza kwandagaza urugo rwe hano kuri social media ntago byo nta burenganzira bafite bwo kwandagazanya kuri social media rero niba baje kubyivugira twebwe reka tuza dukora operation twayibonye twababonye nose gukorera imana bidafite ibanga ntacyo bimaze gukorera imana bidafite kubaho umuryango ntacyo bimaze double defense n'umuryango iyo wakunaniye urinda babantu ufite iyo byanze rero ubigica mukurasa rujya muri karisari hara indera bakagujyana dufite abantu basaze unabavuga abantu barasaze usanga abantu barasaze neza kubera iki ibyo bavuga kubera iki ibyo bari gukora wabihuza n'indangagaciro ugasanga nta kintu kirimo sibyo rero sinzi umuntu wabatenye ubwo barego bafite ngo chefteno wabatinywe niko njya mbumva babivuga babyivugira nje mbivuze nkanjye bitawe nibyo numva bavuga sibyo ugasanga umuntu ngo urabana ngo njye hari umuntu wavuze ngo ngo ndi mwoneba ngo ndi imbeba ubu bibwe imbeba imbeba ishobora gutuma utajya mu birori imbeba imbeba ubundi imbeba n'ingwe igikomeye cyane n'imbeba kuko ingwe wayihisha ariko imbeba udakarabye iyo imenya ahantu hari umwandikagende kabikosora niba rero twaraje gukosora ibintu hano abantu bikoreye ubwabo bakatwita amazina tutitwa urumva bakaduhimbira amazina tutitwa ngo cyane bitwa juste urumva reka mbabwire twebwe gupfa tuzapfa igihe cyageze hari n'undi ngo urabona ngo ibyo bavuze bizajya muri ribu irashishoza ribu ni y'abanyarwanda ntabwo ari abase ribu ni y'abanyarwanda bose iyo ugiye urenganira kurenganura wajya ufite ikibazo ikakwakira yo ikora akazi kabo profesheni nziza cyane kuko nibyo bashinzwe sibyo rero ntabwo ufunga se niwe ufungura ufunga si ufungura inzira izamuka niyo imanuka ahenyerera niwo humuka utera ubwoba si wuhumuriza abantu mwere kujya mukanga abantu umva abantu baradukanze tugera igihe tuba ibinya ubu turi ibinya bikomeye cyane by'itemberera twebwe twakanzwe n'inzara dukangwa no kwambara ubusa dukangwa twakanzwe n'ibintu byinshi tugeze kuri kristo araturuhura bibiliya ijambo ry'imana paul aravuga ngo muvuge ukuri nk'uko gukwiriye igitabo cya kabiri cy'abakorinto ibice byabo 8:13 hagira ngo haravuga ngo icyo sigaje kurwanira ni kimwe ni ukuri nta kindi murakoze nicyo cyonyine ariko kuki abavuga butumwa tubona mwo bakeya baza kuri social media cyane ahanini bakabanza kwitwaza ibyabaye mu ngo zabo kuko abenshi tuzi nubwo bakora ivugabutumwa tubamenya bari kuvuga ubuhamya bw'urukundo n'amacayindo amacayinda barayinda ntibarayikize imizi kubera yuko bo baraza bakamera nk'aho bivuze yuko barenganye nyamara aba bantu bavuga abandi bakaba bacecetse nk'uwo ni mama sharirena n'iki byose utakaza uvuga ngo diplome zacu twigiye ngo nazo twiga yari ahari abantu umuntu abiga icamuka none neza akaniyerekana neza akaba umuntu reka nkubwire mama sharire numva nkubwire ntago tuziranye ntiturasangira nta nubwo dusengana njyewe njyaba abantu ahubwo bamvuga njye nubaha n'abantu njye natoje umuco wo kubaha abantu niba utangiye kunzana ukabutarya utaravuga izina ryanjye nawe mutesi ukabutajya ku meza ngo usinzire kubera njyewe njyewe kambabwire ngo mwarahanutse mugomba kwisubira aba bantu ubundi bakoreye imana ni imana yo mu ijuru ni sekibi ni dayimoni na bakorera imana imeze ite abashumba bamenyoni bajya kuri social media bari kwigisha ijambo ry'imana siko bimeze abashumba n'abavuga butuma bajya kuri social media bari kwigisha ijambo ry'imana ese itangiriro kugera mu byeshu we byarabajabutse tuza tubafasha tubereka imirongo byagenze bite abantu bakwiye kwisubiraho aba babyeyi bagomba kwisubiraho
dufite ababyeyi beza hano muri iki gihugu cy'u Rwanda bakugira inama nziza ukumva nibyo ariko nje na muntu uzangira inama y'ibyo yananiwe abantu mujye bubanza mwigira inama mwebwe z'ibyanyu nimurangiza nje muzazingire nyuma ariko ibintu bimeze neza rero ikintu navugira hano abantu babitangaje nabantu badukurikira babyumva nabantu bagutuka bagutuka burangye ni utandutse muri commentaire ntagomba numva nagukocoye iyo uteye ibuye mu gihuri bwejaguye niyo buhamije hari abantu babwejagura rero kubera ibyo bivugiye yego hanyuma moze ino social media rero urabone raza kwangiza iki kwivuga butumwa kubera yuko nimba kwivuga butumwa nta kintu yakwangiza ahubwo izi izangiza babandi banyirabyo kuko umurimo n'uw'Imana niyo yatangije umurimo ni nayo izawusoza kuri social media n'abantu badukurikirana abavirirana mu mitima abantu bahemukiwe n'abandi bitwaje amagambo meza bagira ngo byibuze bahuye n'abakozi b'Imana bagasanga bahuye n'ibirura byihishe mu kuntu reka mbahumurize haracyariho abantu bakorera Imana haracyariho abantu bazima batazakuvuna ihangane pole mama we bavunye ihangane pole papa we bavunye wa mukobwa wa musore uzigira ku muntu ibintu bitanani ni wigira ku muntu ibintu byananiye bizaba ari ibibazo bikomeye cyane njewe ikintu ushatse gusobanura niba umuntu yakugira inama yo kubaka ukubaka we yarananiwe kubaka naga ibyo bintu bikunda umuntu wubatse ni wigira inama umuntu utaragize gute utarubaka urugo rukubakika ariko umuntu wasenye bakoze divorce ntakagira umuntu inama umuntu ushaka kubaka kuko icyo umuntu afite ni cyatanga murakoze cyane baraka murakoze